speech za fandi bwana yajaga nzumva nkayumva nk'incure eshanu nkayumva nkavuga ku mugabo ni gitangaza cy'Imana kibera ku isi. Amateka ya Marcel rero aravanze muri ubu buryo, arimo ibyiza akabamo n'ibibi, ariko buriya amateka y'umuntu angana nk'uko angana. Ndetse umuntu aguhaye umwanya ati vuga wuriwe, vuga amateka yawe, we navuga nk'imyaka 25 nyagutekerereze, ariko nayavunagura nk'ushaka kuyaronda mu ruhago. Icyo ni ikinyarwanda utumvise neza, ariko nuvuga n'abanyarwanda nayavunagura. Marcel naravutse ntabizi ko mvuka, ntabwo nari mpari, ariko naravutse ndakura, mvukira mu gace keza k'i Buganza Rwamagana ku musozi bita Mwurire. Mwurire ni umusozi uri ahantu hitegeye, umusozi mwiza abahazi witegeye, nawe narubona na Mabare witegeye mu Nyiginya ureba Rwamagana mu mujyi hagati, wari umusozi mwiza cyane. Icyo gihe ndavuga mbyiruka, nabyirutse mu muryango barimo abana benshi iwacu kwa data, hari abana bagera hari mu 10, mbyiruka ari ngo duturanye, ari kwa dutuye ku buryo bw'umuryango, ruguru y'iwacu bari kwa Shangazi, imbere ari kwa data wacu kwa Ngarambe. Shangazi yitwaga Mukangarambe, we n'ubu aracyahari. Ruguru ari kwa Bagambiki, ari data wacu, inyuma ari kwa Tomani. Ari umuryango umwe dutuye mu gace twari twegeranye cyane, ku buryo nta wundi muryango wari urimo. Ari imiryango, buri rugo rwari rufite abana benshi, gusa nk'aho dufite imbuga imwe ngari dukiniraho ubuzima mbonarugo, tukajya ku ishuri tugataha tukinywera amata. Nta televiziyo twagiraga, ntaki, ubuzima bwari ubwo, isi yacu yari iyo. Muri 1994 nari umwana utarageza imyaka 10, ari kuyegereza 9:10. Nari muto utaruza amateka yabanje, ariko nari mukuru kuko duhunga narigenzaga, ntabwo twahunze nteruwe, narigenzaga. Nibyo nabonaga ubu ngubu, kwibuka kwanjye, memoire yanjye, ndabyibuka nkabimenya. Dutangira guhunga, nshobora kwibuka amatariki, ariko nzi ko tutagiye kuri 7, dushobora kuba twaragiye nko hanyuma y'iminsi 2 cyangwa 3, kuko ndibuka mu minsi ibanza twajyaga kwihisha mu bihuru nijoro, tunajyanye n'ibyo kuryamira rwose, tukagenda tukihisha mu gitondo tukagaruka mu rugo. Ahubwo tukabona abantu baturuka mu gace bita Murambi, Murambi ubundi ni kure ya Mwurire, ariko havagayo abantu, ubona abana tukomeretse, bikoreye ibintu, bahunga bavuga ngo barimo baricwa, tugahagarara ku muhanda dushungereye tubona tu. Ariko nyuma y'iminsi 2 cyangwa 3 ndibuka amakuru ya mbere, bavuga ngo hari umusaza bita Karori ngo baramwishe. Icyo gihe twese twahise tugenda, turagenda turatatana wa muryango munini gutyo, nta bantu bigeze bahungana nk'umuryango. Kuko ndibuka njyewe tuva nko mu rugo tugenda, twagiye mu gikundi kirimo abandi bantu, twageraga nka 7, harimo abavandimwe banjye tuvugana neza 2, tujya muri Rwamagana mu mujyi hagati. Tugeze Rwamagana aho bita ku Babikira, dusanga huzuye, banga kutwakira, turakomeza duhungira ahantu bita Inyarusange. Inyarusange naho hariyo famiye ya bene wacu, ahantu bita kwa Karaveri. Tujyayo dusanga baracyari mu rugo, turarayo. Ndibuka twaharaye ijoro rya amajoro 2, nabo ku ijoro rya umunsi wakurikiyeho naho interahamwe zabo zitangira kwica. Turongera turakomeza tugera ahantu bita za Gikaya, tugaruka Gishari. Twagendaga ku misozi, abantu bagenda bapfa mugenda, nko muri abo bantu uko twahagurutse turi 7,
bose barapfuye hasigana gera gusa kuko tugeze mu nkambi nyuma inkotanyi zimaze kuturokora nisanze muri babandi ko twahagusa turi barindwa ari genyine babashije gusigara no mu muryango naho hafi ya bose barapfuye abagera ku 9 urugo mu rugo mvukamo yari amateka goye mu buzima nk'umwana wabyirutse ubuzima bwanyu ari ukuvuma mukarya mukanywa nabera nayo ntarabona umuntu wapfuye noneho ukabona uwo bishe cyangwa se abo barimo kwicira mu maso yawe ku myaka yanjye wahitaga wumva ari nk'igihu kijeho ukumva uri mu bundi buzima bumeze nk'inzozi nta filime twari twarebye ngo uvuge uti ibi bintu bimeze nk'ibyo nabonye muri filime mbese wumvaga ubuzima uri mutazi ubwari bwo twamenye ibirimo ibyabaye turi mu nkambi yo kugira ngo ukabaza se kanaka bati nawe yarapfuye kanaka se nawe yarapfuye ku myaka yanjye icyo gihe nibwo natangiye gukurura numva ibyari byo abakuru bo bari babizi barabibonaga bari bafite n'intimba irenze yacu twebwe babana ariko umwana we wumvaga ari ikintu cyarenze ubwonko bwawe cyarenze ubwenge bwawe utarimo kumenya icyo ari cyo uri muri confusion totale byagiye biza nyuma ugatekereza uwakundaga kwa kanaka babana none na nyuma mutangiye ishuri niho buriya kumenya ibyabaye mu gihugu ku muntu w'umwana nuko byagiye biza ukorera imyaka yagendaga ishira byarushagaho kuremera umutima cya kintu kitangira kubyimba kikaba ikintu kinini cyane mu muntu nuko nabaye muri genocide nuko irahagarikwa inkotanyi ndibuka abaturokora ahantu badusanze abasirikare bakeya bashonje bihambiriye ibitenge bavuga amagambo yo kuvuga ngo nimuhumure ntacyo mukibaye kuko abantu bari barakanzwe baradutwara tujya mu nkambi badusanze ahantu twari turi mu rugo ku mukecuru badusanga turi abantu nka bane baraza baradutwara mu nkambi ntabwo twari twihishe badutwara mu nkambi ya Rwamagana tuba muri Rwamagana iminsi ntibuka uko ingana igihe kiragera bavuga ko tugarutse ku masambu ariko tuhageze nabwo twabaye mu gasantere gahari hafi y'ahantu hari uruganda rwa ferabeto niba mujya mujya mu gice cya Rwamagana mwaba muhazi kuko hari mu ngo bari barahashenye ntazi igihari nabwo twavuye mu nkambi imwe ya Rwamagana nini abantu bagenda bajya mu dusantere twegereye iwabo aho bahoze batuye aho rero niho umuntu yatangiye kubona ibyabaye ari ibiki ibyo ubundi buzima bucamo dusubira ku mashuri turiga ndangiza primeri imana ndatsinda neza ndangiriza muri Saint Andre ndiga nyuma yaho nyine twasubiye ku ishuri nakomereza aho yari ageze ndiga ndarangiza njya kwiga secondaire ndayiga ndayirangiza niga ibitandukanye n'ibi nandika kuko ndibuka nize biochimie ngiye kuri kaminuza muri New York niga finance n'ubuzima burebure ni histoire ndende ariko wagendaga uyihuriramo n'amasomo akomeye cyane kuko ubuzima bwari bwahindutse ni nko kuva nabyita ni ukuva mu isi imwe ukajya mu isi yindi ubuzima bwari bwa mbere ya 1994 n'ubwa nyuma bwari butandukanye byasabaga kwiyadabuta kumenya uko ububamo bisaba gukura mu mutwe cyane kuko wasangaga abo mu bana bibera muri confusion nk'iyo rimwe byarabacanze ugasanga ku ishuri wahurirayo n'abana ugasanga nabo baravuga ururimi nk'urwawe ubundi ngewe turi mu nkambi Rwamagana muri 1994 nari nzi ko ari ibintu byabaye mu gace k'iwacu gusa ntabwo numvaga ko nk'utuye i Kigali yaba yabibonye numvaga wenda ari isitwari tuzaba twihariye azaba ari amateka yo kuri mwurire gusa ariko tugeze ku ishuri
numva nuwi butare arabari inkuru imeze nk'iyiwacu numva nuvuye ikibungo hirya arabari inkuru imeze nk'iyiwacu niho watangiraga kubona ko bya bindi waciyemo n'abandi baciyemo bisa nkabyo nko ku ishuri twagiye mu twabe muryango wa ARG wari umuryango noneho w'abana muhuje iyo mateka mukicara mukaganira buriya ubuhamya cyangwa se kuganira byomora kabiri byomora ubivuga bikomora uwabwira kuko hari igihe wavugaga ngo nk'ubu mu rugo twari abana benshi bo hafi ya bose barapfa barashira ukumva biraremereye ukumva ntuzanabyakira noneho mwagera muri ARG ukaganira na mugenzi wawe ukavuga ati ngiye noneho baranapfuye dore baranantemye ukavuga uti ibyo bikomeye kuruta ibyanjye ukavuga uti niba warabashije gutwaza we baranagutemye ngiye nirutse ku musozi narinze ndangiza nta n'unkubisiga ukavuga uti niba warabashije gutwaza nanjye nta rwitwazo mfite nawe nubwo bamutemye haza undi nawe akamubundi buhamya burushijeho kumukomeza iyo uvuga uwo murabo ubwira nawe ubwawe ukomoka ARG yafashije abana cyane yafashije abana kuko mwarafatanyaga ukavuga uti kanaka se niko abana mutemye nkaba mbona abana uwa mbere mu ishuri ubu se nazavuga impamvu nzajya mba uwa nyuma ni uko iwacu bapfuye kandi uriya we baranapfuye akanatemwa kandi akaba yiga akabona amanota meza ugasigara uri kuri challenge niyo navugaga by'uko byabaga mu buzima bwo kwirwanirira ugasigara wigishwa n'ibyo urimo kubona hakaba noneho n'ubuyobozi bwiza bwazaga bagahora batubwira ukumva isi winjiyemo ni itandukanye n'iyo warimo ku ruhande rumwe ndetse no ku rundi ndibuka turi ku musozi wa Nyarusange aho ngaho twari twarahungiye twa interahamwe zaje mu masangira nko mu masaha cyenda ndibuka muri urwo rugo hari umugabo hari umunsi yari akiri umusore icyo gihe bita Kananga n'ubariho nyuma yaje kujya no mu nkotanyi w'umusirikare niwe waje yirukanka tubwira ngo zandira hamwe zabaga ziririya ku muhanda ziraje tuva mu rugo turiruka ikintu cya mbere ari nabwo bwa mbere nabonye umuntu wapfuye twaramanutse tujya hasi mu kibaya nta ntari nzi ngo hitwa niba ari mburabuturo maze zandira hamwe ziturutse ku muhanda zirarasa bakajya barasa bari hejuru barasamo hasi muri icyo kibaya twarimo amasasu menshi n'ubwa mbere nari numvise isasu riri hafi twajyaga tumva amasasu iyo ngiyo mu bice bya za Byumba igihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu ariko ukumva nyine ni ibintu biturika biturikirana kure n'ubwa mbere numvise isasu aho riza rikarasa umuntu uri hirya yawe ukabona niba ari ukuboko kuracitse niba ari ukuguru kurasandaye n'ubwa mbere nari mbonye ibyo bintu umwe mu bantu twari turi kumwe icyo gihe babantu twahagukanye mu rugo nabwo bwa mbere twaburaniye aho ngaho niba yarahaguye niba yaraguye ahandi n'uyu munsi nigeze mbimenya noneho turimo kuhava kuko bararashe bigeze umugoroba imvura iragwa nyinshi imvura iguye barekeye turazamukamo mu gikombe turagenda tugera ahantu nabo bicaye urebye baragiye bajya nko kugama ku gasantere noneho bafata umuntu mutunze ubwo nawe wari uri ahunga kari agasantire kari hejuru ukuntu ku buryo iyo mwaturukaga hasi mwabaga mutareba hejuru aho agasantire kari kandi numva kari agace tutazi turazamuka twari benshi harimo n'abo tuzi kumwe aho ngaho twahuriye muri icyo kibaya tutaziranye noneho tugeze hejuru kwa kundi uturuka mu kabande hasi wagera hejuru ukabona utungutse ku bantu utari wababonye noneho wa muntu bari bafashe yaratubonye abona ko natwe turi bagenzi be duhunga ashaka nko kuza yirukanka adusanga aje yiruka adusanga umwe muri ba bantu amutera icumu mu mugongo ku buryo yagabanyije intambwe atangira kugenda gakeya ahita yikubita hasi w'ibitsina turahindukira turiruka iyo niyo senariyo buri gihe iyo nyitekereje numva aho hantu narahuye n'urupfu gutya twongera tukabisikana ni senariyo itajya imva mu mutwe indi senariyo ijya inkomerera cyane nibuka twarahunze icyo gihe tugera muri ibyo bice tugera za Gishari tugeze aho tugaruka iwacu ngo tuze kureba wenda ko haba hari umuntu waba cyangwa se wenda ko byarangiye kumva twari tumaze igihe kinini tugenda turagaruka ahubwo twari tumaze kuburana hafi y'abandi bose twajyanye twari dusigaye turi
turi batatu ari jyewe na mukuru wanjye bitaga Rusagara Kibaya n'undi mwana bitaga Muhire turaza tugeze ku musozi wacu icyo gihe abantu bagendaga nijoro bakesha kumanywa ubundi nijoro yari amasaha meza yo kugenda no gushaka uko wabona icyurya n'iki twaje nijoro rero ndabyibuka tuzu umunsi wa mbere wa kabiri turara ahantu bita kugasi ubwo habaga harimo n'urugendo wagenda iminota nka 30 ariko mwarugendaga amajoro nk'abiri turaza turagera hari mu rugo tuhageze babandi babiri twe dusigaranye turaburana nagiye mu rugo rumwe bajya mu rundi bajya turaburana haba hatangiye gucya bihisha ukwabo nange nihisha ukwanjye bigeze nk'isaha yine amasaha y'agasusuruko ahantu nagiye ndihisha nimaze iminsi ntagera mu nzu noneho ahantu ndi ni mu nzu harashyuha gashyuhe n'inzara n'iki mpita nsinzira sinziriye numva induru nyumvira mu bwonko ndakanguka nkangutse sinamenye ibyo ari byo ariko numva induru hafi y'ahantu ndi birayegara cyane noneho ariko numva ndashukanya gusa cyane mu mutima kumbe ni babandi babiri twari dusigaranye twari kumwe bari bavumbuye nabo babatwara hafi y'aho ngaho mu gashyamba bita Rubiha baragenda barabica tugitandukana tutaramara n'isaha imwe dutandukanye turanye gutyo ngibyo ni amateka akomeye abantu bagiye bacamo kwibuka biravuna kuko buriya kwibuka imyaka 2026 umutima wo ukora urugendo rwihuse amasegonda make ugahita usubirayo ukumva bimeze nk'aho birimo kuba ako kanya ariko kubyibuka nanone birakomeza ubundi gucika ku icumu cyari icyemeza ko ugomba kubaho nta yindi gihamya kibwira umuntu ngo noneho se yagiye kubaho ugize Imana ubonye ucitse ku icumu rya jenoside yari irimo kuba icyo gihe hari hasigaye urundi rugendo ruvuga ngo ese abantu bishe bishe imiryango yacu abantu batwishe ko atari abavuye mu gihugu ko ari abantu barimo mutoranye ubuzima burakomeza gute njye buriya hari ikintu ngira ngo wenda nkibona nkanjye kubabarira simpugira iyo ubabariye ni ukwibabarira wowe ubwawe n'ubundi simbizi niba ari cyo bivuze ariko ubundi kubabara bimeze nk'aho kuvuga ngo ngiye ngiye kubabara mu mwanya wa mugenzi wanjye kubabarira rwari urugendo rutoroshye ariko nanone abanyarwanda bagomba kugenda twari dufite icyitegererezo cyitwa inkotanyi inkotanyi zazaga zitubwira ngo nimuhumure zabaga zasanze nabo bene wabo bishwe imiryango yabo yishwe imiryango yicwaga bari ba se wabo b'abasirikare barimo badukiza bari ba nyina wabo bari imiryango yabo ariko barabirengaga ibyo bakabuhura abantu bose iyo bavugaga ngo muhumure ntibavugaga ngo batutsi muhumure bavugaga ngo muhumure mwese kuko rega hari n'imiryango ikomoka mu bahutu yabaga iri ihagaze irebera ibirimo kuba bose bifashe gutya bibaza ese bene wabo bazica abantu kugeza ryari abo nabo bahawe iryo jambo ryitwa ni muhumure inkotanyi cyari cyitegererezo ubwo ntabwo ndagera ku by'idini n'uruhare rwo gusenga inkotanyi cyari cyitegererezo kivuga ngo aba bantu babaye mu buhunzi imyaka myinshi baraje basanze bene wabo bishwe ariko ijambo riri mu kanwa kabo n'ukuvuga ngo ni muhumure mwese ntacyo mukibaye n'ukuvuga ngo abo bantu ndabigiraho nanjye ngomba kubana na bano bantu nyuma y'ibi ngibi bakoze iyo yari inzira imwe icya kabiri nta yandi mahitamo igihugu cyari gifite kuko bari abantu babiri muri sosiyete bari abantu bahigwaga bicwaga n'ababicaga n'imiryango bakomokagamo iyo miryango ntabwo bari gukora igihugu kirimo abahinzwe n'abicwaga n'ababicaga n'abo bakomokagamo yari amahitamo avuga ngo duhitemo iki se duhitemo ko igihugu kiba umuyonga turangire oya munyarwanda iteka ubudasa bwacu bw'abanyarwanda naho buturuka nuko ibidashoboka ibyo abandi batumvaga n'abazungu umuntu ajya ahura nabo akaganira iyo aho hantu habananiye kubumva bavuga ati basi iyo baba ari abantu baturutse muri iki gihugu babateye byari kumvikana bari kwisubirirayo mugakomeza ubuzima ariko urugo rwo kwa Rupangu aho ni urugo twari duturanye rw'umugabo wamaze abantu bacu
uwitwa Merekiyade wafunguwe akaza tugakomeza tugaturana niwe wishe ba bana twari turi kumwe ako kanya nigeze gukora na filme ndamuha interview akanjyana aho yabavanye akambwira ngo nabavanye aha tubajyana aha tubica gutya akabikubwira warangiza ukamuha bitanu yo kunywa inzoga ukisubirira I Kigali nta yandi mahitamo abanyarwanda bari bafite twagombaga kubaho gutyo muri ubwo buzima itorero rero njyewe ku giti cyanjye nka Marcel itorero waruvuze nsengera muri Solution Church naryo ryaranyubatse cyane hari umugabo w'Imana ukomeye cyane bita Masasu Apotre Masasu njye nagiye muri Solution Church ariwe nkurikiye kuko nakundaga inyigisho ze buri gihe akigisha buri gihe nkumva ibintu avuga biranyubaka cyane kuko afite ikintu mu buzima bwe no mu myigishirize ye akora ku buzima nubwo ngo ari ibintu tujya tuvuga by'urwenya ngo asiramura nta kinya nubwo ngo iyo ikibazo agikoraho ataciye ku ruhande yaratwigishaga buri gihe nkumva ndafashijwe mbere nyitangira kujyona njyaga ngiye nasanga atari yo nkita nsoka ngigendera ariko uko yagendaga yigisha nabonye uko ukora itoro ry'isanamiti mu kujyayo byate natangiye ku ishuri aho nigaga secondaire hari Solution Church nkajya njyayo ari ko bitageze ariko aho ndangirije ndimo mba mu buzima bwa Kigali nkajya njye kwa Masasu kenshi niko twahitaga nza gusanga hari ubuzima kuko numvaga ndimo kubohoka numvaga amagambo bavuga ari mu kuri uko imyaka yagiye ishira nuko nagiye mbona reality y'ibyo Masasu Apotre yigishaga ndimo kubihuza n'ubuzima ncamo nkabona birakunda nageze ndavuga ngo ibi bintu birashoboka intambwe yo kubabarira yahereye muri gihe mu mutima wanjye ntago nigera nkora urugendo vuba ngo ngiye ku musozi wa Mwurire mpamagaye ba Merekiyade abona ubu barahari ngo muze ngo mbabwire ngo ndababare nabo ntibarabimbwira ariko numva mu mutima wanjye nta rwango rurimo nta kibazo ndamutse mu kigo nkoramo umwana aje gusaba akazi asanga na Merekiyade twakorana tukabana ntacyo namwishisha nta nicyo namwimira kubera ko yavutse kwa Merekiyade ubuzima bwakomeza icyo ni ikintu twavomye ahantu habiri twavomye ku gihugu tukivoma no mu itorero aho kikwigisha ukageraho urenga amarangamutima yawe ugasa nkaho watumbiriye ubundi buzima kuko buri kintu gikomeye ahahise ntacyo wahahinduraho ariko hazaza wahategura ibyo rero ni ibintu abantu bagiye bavoma mu itorero cyane no mu gihugu ku buyobozi bwiza ku mutoza w'ikirenganya kwa Perezida wa Repubulika mbere ya Masasu ubundi niwe muntu wabanzaga kunyubaka speech za fandi bwana yajyaga nzumva nkayumva nk'inshuro eshanu nkayumva nkavuga ko uyu mugabo ni igitangaza cy'Imana kibera ku isi umuntu uvuga amagambo ukomeza abantu nawe buri yavuga ibintu mu mazina icyo akosora gikosoza iki gikosora ntago ashobora kukubwira a kandi ari b ibyo bintu abo bantu ko ari babiri baranyubatse mu buryo budasanzwe nkahura mvuga ngo ariko nanjye nzakura mvuga nka perezida wacu Kagame kandi nziga kugenda nkuko Masasu agenda nkumva ni ibintu birwanira muri jyewe nagerageje rero kujya noneho nkuriye gushaka gushyira mu ngiro ibyo numvanaga Perezida wa Repubulika n'ukuntu mbona Apotre Masasu abaho nkumva ndabikombinye bikarushaho kungira umuntu nyamuntu n'uyu munsi njye nkunda kwibanda cyane ku rubyiruko impamvu nkunda urubyiruko cyane nabikuye kuri nde kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika urubyiruko ni imbaraga zikomeye igihugu gifite none ubu ngubu tugira amahirwe menshi ni hejuru ya 70% urubyiruko rwamaze abantu muri Jenoside interahamwe buriya benshi abashyize mu bikorwa batemye bagize gute bari batowe bari urubyiruko rwinshi iyo warwigishije nabi rukora nabi vuba vuba urubyiruko rufite rwinshi ukarwigisha gukora neza vuba vuba niyo mpamvu igihugu cyacu iyo urebye imyaka 26 ubona icyizere cy'iyindi 26 iri imbere aho tuzaba tugeze mu gihe dufite ubuyobozi bwiza nitugira urubyiruko rwe kurangara gusa rwe kurangara ngo rutatire igihango inkotanyi zadushyiriyeho runarirwe kubaka umusingi inkotanyi zashyizeho urubyiruko ndubonamo imbaraga zidasanzwe ubutumwa budasanzwe icya mbere ni ukubakomeza
kwibuka ibihe bikomeye twaciyemo ukabyibuka mu gihe kidasanzwe nk'iki ngiki si yose irimo gucamo ntago byoroshye ariko iteka n'ubudasa bw'abanyarwanda buriya hatari ubudasa ari ubwo twa tuganira iyo ahantu hatari ubudasa haba ubusa twebwe rero ubudasa bw'abanyarwanda nuko nibyo bitashoboka nibyo bigoye kwibuka mu gihe nk'iki mu gihe kidasanzwe nk'iki abanyarwanda bakomere mu mitima nkuko umutoza w'ikirenga yabivuze kare mu ijambo rye ibihe turimo gucamo by'iki cyorezo cya coronavirus ntibitume dutakaza umwimerere wacu wo kwibuka twibuke abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi ariko kandi tunakurikiza amabwiriza leta yacu ishyiraho yo guhangana n'iki cyago nacyo kibasiye isi cya coronavirus ahasigaye dukomere kandi tuzatsinda icyo abanyarwanda biyemeje nta kibananira uyu munsi dushyize hamwe twese nk'abanyarwanda nta muhutu nta mututsi nta mutwa nta munyamahanga twese ni igihugu kimwe inkotanyi zaduhushyize mu biganza turimo turagisiga amarangi ni inzu bubatse turimo turayisiga amarangi dufatanyije hamwe ibyo rero tubifatanyirize hamwe no kwibuka abacu abanyarwanda bakomere abanyarwanda dukomezanye nubwo umuntu ari mu rugo atahava ariko ufate telefone uhamagare uhamagare uvuge uti ko kanaka twiganye nzi ko ajya agira ikibazo mu minsi nk'iyi ngiyi reka nibura mwokipa iminota itanu muhamagare muganirize mubaze uko ahagaze muri iyi minsi ibyo bikorwe hose by'umwihariko rero abacitse ku icumu iteka buri iyo wacitse ku icumu usabwa byinshi n'uyu munsi ndabakomeza mbasaba ngo babe intwari kujya ku nzibutso ugashyiraho indabo ukaharirira byafashaga ariko ubutwari tubaziho mu kubabarira abanyantu babiciye niba byarashobotse ntibananirwa kwihangana ngo tubanze duhangane n'iki cyorezo cya coronavirus niturangiza inzibutso ntaho zenda kujya tuzazijyaho dushyireho indabo abacu n'ubundi nta munsi ujya ushyira umuntu atabibutse dukomeze tubibuke kandi twubahana gahunda za leta.